ahunga niyo mpamvu navuze ko Miggy ariyo muntu wadufashije cyane mu kudusubiza mu mukino. Urumva ko iyo match ntago nayibagira. Nkeje bundi se afata umwanzuro Miggy wo gusezera mu ikipe y'igihugu wabyakira ute yane? Okay, njyewe ku giti cyanjye ndabivuga nkanjye. Ikibitera simbizi nanjye. Simbizi nanjye mbona biba. Ntago nzi kitera. Umuntu mugabo yes. Jesus, reka mvuge gutyo. Aha. Jesus Ramos. Yeah. Yeah. Njye kubaza akabazo rero yavukiye hehe? Kiroroshyesha. Hanyuma yani hari nk'abakinnyi benshi bakiye muri ekipe y'igihugu. Ni nguhe uvuga uti mana iyo mfasha nkaza guhura n'uyu mukinnyi muri ekipe nationale. Nuko bitari gushoboka. Yego. Kubera imyaka nimurabizi namwe. Yannick Mukunzi Simba yano. Yannick umeze ute? Meze neza. Meze neza, no meze neza. Nanjye meze neza. Mbega umva. Ira modoka ujemo. Ni nziza byatari. Urakoze cyane. None se ukunda irakara y'umweru cyangwa kala y'umweru iri makala nkunda? Ya navuga ko nkunda kala y'umweru ya. Ndayikunda. Ubu se tubwizanye kuri kw'Imana kwitegura kuza kundeba byagutwe nk'iminota ingahe? Kuko umeze neza inkweto akwanza peri iki kuri ku mutima? Kubera ko yanambaye umukara n'umweru. Aya ni bisanzwe iyo nambaye umwenda nkabona urambereye. Ya nago nitawenda ku mabara ariko black nayo iri mu mabara nkunda ibintu by'imyenda. Nk'iyo uri kwitegura se ubigatwara iminota ingahe? Kwitegura biterwa kuko ndi wa muntu uhinduranya cyane. Ega nshobora kwambara umwenda nkabonkajya mu kirahuri nkabona nago biri kuvamo nkabonkajya kandi nkahindura. Nicyo kintu kininza cyane ya guhinduranya kugira ngo mbone wenda ibintu bijyanye. Yeah. Wambaye neza, wambaye na necklace nziza, wambaye ushobora kuba nyine uprefera iyo kala kuri nyine kuma biju ya kubera iki nkunze ice cyane. Wow, hari umuntu bikomoraho se yo look shamuse navuga ko ari indera? Ega aya nta muntu mbikomera. Ni bya bindi nyine wambara ikintu ukabona nyine kirakubere ukumva uragikunze. Ya ariko ntago navuga ngo bivana kuri uyu nguyu. Look ya mu mutwe siyo uyihindura byatewe n'iki? Kuko ndumva ubushize muri nationale ntago ari ufite iyo tenture ya white. Look ndakuzonga. Look wabiterwa iyo ngiye nko muri salon. Nibwo niyumvamo ikintu, ntabwo ngenda wenda mvuze, ntabwo ngenda nzi ko ndi bushire look meze gutyo. Iyo ngezeyo ngana n'umukwafere. Ngana n'umukwafere akambwira ko mfite kano kantu wakagaye numvise ko gafite. Ako kantu uragafite? Ok, gakubitemo dutwike. Oya, n'umuvandimwe se ari mu mujyi? Ya akora, sinzi ko navuga, yitwa Kefa. Okay. Yeah. Wow. Yeah. Kubintu se wambaye ni iki cyaguhenze? Icyampenze? Muri byose urukweto OG ndi kurubona my friend. Air Jordan cyangwa mbivuze na? Air Jordan. Yeah. Icyampenze ni iki? Icyampenze ni inkweto. Wow. Yeah. Okay. Yeah. Uso wayiguze nangaye? Nawe nkunze kuvuga ibiciro naguze ikintu nambara ariko yaramenze. Wow. Yeah. So yeah, it was an intro biraho nyine kuko ihuye n'umustar ugomba no kudekriva uko ameze cyangwa se yambaye muri rusange. Ni Simba yano umukinnyi w'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi, akaba ari n'umukinnyi w'ikipe ya Sandvikens mu gihugu cya Sweden. Tujye kuba tuganira kuri uyu munsi. Hanyuma uri mu biruhuko bimazemo iminsi ngahe tubwire? Ndi mu kiruhuko nk'uko ubivuze, maze nk'ibyumweru bibiri. Shampiyona ikirangira nahise manuka. Shampiyona irangiye 11F, mita ntabwo hashize igihe kirekire, hashize iminsi mike mita manuka mu Rwanda kuko nari nkumbuye cyane. Kandi hari harakonje cyane, ubungubu numvaga nshaka kuruhuka ubukonje. Cyari igihe kigera ku minsi myinshi nyuma yo gukora ubukwe wimariye n'umufasha wawe uhita werekeza muri Sweden nimba ntibeshye. Yakwakiriye ate uza?
Yanyakiriye neza arabyumva nawe urukumbuzo bari rwose kuko hari hashize hafi umwaka no muri nationale twe naraje ariko ntabwo twabashe kuba twabonana nk'uko bikwiriye twamarana igihe kirekire nk'uko bikwiriye namaze umunsi umwe gusa kuko dusigaje match ebyiri kandi izo match nagombaga kuba nasubirayo nkazikina nazo navuga ko twamaranye umunsi umwe then yanyakiriye neza yarishimye cyane ko ngiye kumara igihe kirekire ahanga turi kumwe. Wow. Yeah. Dusubira inyuma gato Yannick. Mu buto bwawe tugiye gusubira gato abantu bakomenye yego koko mujya mu bitangazamakuru muganira n'abantu benshi ariko twe nka UC Sports TV abakunzi bacu bahere mu bihugu bitandukanye bashaka kumenya Star Watch n'abantu ki muri rusange tuganire gato. Nkuko wari wimbajije Yannick ni umuntu usanzwe ni umuntu sportif ukunda sport kandi ni umuntu ukunda abantu ya ndumva ari ibyo ngibyo navuga ya ndi umusore ufite umugore ufite n'umwana ya ariko ukomoje kuri icyo kintu mpita nibuka zimwe muri saga zabaga buriya ntago donc tugize kubona gato abakobwa barira donc usa nkaho nyine ukundwa n'igitsina gore cyane ntago mudamu wabimujena ubisobanura uti uri imbereye nta byinshi nsobanura kuko amaze kubimenyera ahubwo kera nibwo byabaga ari ikibazo tugikundana ariko ubu ngubu amaze kubimenyera kuko azi ko ari niko kazi kanjye na nkora akazi karebwa n'abantu benshi cyane haba igitsina gore cyangwa se igitsina gabo rero ubu ngubu bamaze kubyakira kandi abona ko ari ibintu bisanzwe cyane kandi nabona ko ari ibintu biba bigomba kuba byanabaho sometimes ya navuga ko abyakira neza nta kibazo ikibitera simbizi nanjye mbona biba ntago nzi kibitera hanyuma gato dusubira inyuma ukura utangira gukina kera nari ndi umwana ukubagana cyane ukunze kurira cyane nari ndi umwana wakundaga football umupira cyane buriya barankubitaga byatari kugira ngo sinkine umupira ntabwo bakundaga kuba nakina umupira ababyeyi banjye kuko murabizi kera ukuntu byabaga bimeze ababyeyi basabaga ko umwana aruhuka kandi ntabwo nakundaga kuruhuka navaga ku ishuri mvuye ku ishuri bakifuza kuba naruhuka ariko njye sinduhuke naryamaga nk'iminota itanu cyangwa icumi basinziye nkahita mbacika nkiruka ya dega ni nyinshi cyane dega nk'ebyiri dega ya mbere nakoze nari ndi kumwe n'abashuti banjye ntabwo ijya imva mu mutwe iyo nibutse ibintu byo mu bwana iyo ngiyo ninzamo mu mutwe kera hari igihe twari turi kumwe n'inshuti zanjye mu masaa moya saa mbiri za nijoro saa tatu hari ahantu habaga nka pisine nka gutya ariko hari mu kigo cy'abasirikare saa kumi n'ebyiri babaga bafunze rero twebwe twagendaga mu masaa mbiri za nijoro dushaka babyitaga kwidumbaguza tukagenda tukoga ariko icyo gihe ntabwo byaduhiriye umuzamu waho sinzi ahantu yari aturutse twashyiraga imyenda ku ruhande aza dusanga turi koga afata imyenda ahita ayitwaye rero urabyumva nawe turavuga reka twoge niduhaga turagenda tumusaba imyenda yacu turangije koga tugiye kumusaba imyenda yacu arayitwima abana twirukanye n'inkoni twiruka mu muhanda abana twirukankanya cyane turuka mu muhanda twambaye ubusa amamoto ari kutumuriye cyeki ntabwo njya nyibagirwa twagiye ahantu muri hantu hari akaresitora ku ruhande niho twese twinjira tubwira umuzamu wawe aduha imyenda bamwe bagenda bambaye ibigunira abandi bagenda bambaye imyenda byakize tugenda mbese twisha mu muhanda tugeze mu rugo navuga ko ariyo dega yambayeho n'ubu ngubu najya nibagirwe
ntago bambonye ko nahise mpamagarana ni petit frère wanjye anzanira imyenda ku muhanda ya kuko nari kwinjira nambaye uko nari meze ntago sinzi ko nari kuryama mu rugo ya hanyuma se yani umuntu ashaka kugira nk'amatsiko kuno winjiye mu gukina umupira winjiye mu gukina umupira ryari byari bimeze bite byatewe nande mu gukina umupira nkuko nabikubwiye nkuko nabikubwiye kuva kare natangiye umupira nkiri umwana mutonya bya bindi byo mu makartier bya karere navuga ko ariho byatangiriye ariko hari ekipe mu Burundi nakiniragamo zo muri 4e division nabanje kwanza muri cadet njya muri 4e division yamwe muri 4e nigo nasinzana muri academy ya APR ubwo tukigera no muri academy ya APR abantu bajya bibuka gato ifoto bigeze kubona muri kumwe mwese cyane nk'imwe muri promotion za mbere za academy ya APR hita unatunyuramo mu ma equipe wagiye ukinira kugeza ubu ngo bugeze muri Sweden muri St Vikens makipe nagiye nkinira no mu Rwanda nabanje kwanza muri academy ya APR mva muri academy mbona amahirwe yo kuba nazamuka muri APR nkuru mva muri APR njya muri high sport navuye muri high sport nibwo nese nerekeza muri Sandviken EF navuga ko ubu ngo bari amakipe atatu gusa maze gukina mu buryo buri professionnel ekipe muri izo ekipe nyuma ze gukinira ni ekipe uvuga ngo iyi nayigiriyemo amateka ibihe byiza n'ibihe bibi ushobora kuba utazibagirwa zose nazigiriyemo amateka usibye iyi ngiyi niyo ntarakora wenda ikintu cyahatari muri Sweden ariko kuko naho maze gukina imyaka ibiri gusa ariko urebye muri ekipe ya APR natwariyemo ibikombe byinshi ekipe ya Rayosport naho natwariyemo ibikombe tugira no mu matsinda CAF Confederation ya navuga ko ekipe zose hano mu Rwanda nazigiriyemo amateka zose nazigiriyemo ibihe byiza ya na n'ubu hari ikintu kiri mu mitwe y'abantu wenda nk'ubu amaze kuba poza ushobora kuba hari ukuntu wakibabwiraho kuva muri ekipe ya APR ujya muri ekipe ya Rayon Sport abantu bakakubona kuri kumumena nimba ntibeshye ujya ku mwitozo bati karabaye ya nitubwire nuko abantu wenda batabyumva ariko nyine ni ibintu bisanzwe muri football ni ibintu byatunguye abantu benshi cyane hari abantu nyine bumvaga ko nashobora kuba nava muri APR ngo njye muri Rayon Sport ariko mu buzima ni uko nguko bimera mu buzima ni uko nguko hari igihe kigera ukumva ushaka guhindura mili navuga ko njye mbifata ari ko ari ibisanzwe muri football ubu APR iramutse kwifuza wayisubiramo kubera iki nta kibazo ni ekipe APR ni ekipe navuga ko yambereye umugisha niyo iyo atari kuba ari APR ubu ngubu ntabwo mwari kuba mu nzi nka Yannick Mukunzi nabyo ndanayishimira mafata nko mu rugo kuko nibo bagize uruhare rwo kuba izina ryanjye ryazamuka naho ngeze ubu ngubu ndanabashimira cyane rero ntabwo numva ko hari ikintu gishobora kuba cyanambuza no kuba nagendera ni ekipe ntagiranye nayo ibibazo ni ekipe nagiremo ibintu ibihe byiza navuga ko nta kibazo mfitanye na APR ariko buriya ukura wari ufite izihe ndoto mu buzima indoto zanjye zari ku ntago okay ntago navuga ngo maze kuzigeraho a 100% ariko ndi kugenda nziganaho navuga ko indoto zanjye zari ku gukinira hanze y'u Rwanda nkazajya manuka muri ekipe nasiyonali nje gufasha ekipe nasiyonali navuga ko arizo zari indoto zanjye izo mu buto se hanini abana nyine bakiri batora mubaza turifuza kuzaba iki ahubwo ati nshaka kuzaba umusirikare abenshi nuko sinzi Yannick mu buto bwe tujuru byari football byari football no kubyina narabikundaga nakundaga baba babyinyi babyina nyine mu magroupe narabikundaga cyane kuri stage werekeje abahanzi apana abahanzi ababyinyi
ababyinnyi babahanze apana ababyinnyi babahanze ababyinnyi babandi babyina nyine mu ma group okay yeah narabikundaga cyane kandi ari nigiye nyine nagendaga kuri ama repetition yabo bari kubyina ya ni ibintu nakunze nabyo ariko football niyo yaganjemo cyane muri njye ya ni kugeza kuri uyu munota turi kuvugana nihe myanzuro nk'itatu wafashe ubu wicuza uvuga ati bishobotse nabihindura na nanum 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 uravugisha kuri nta kintu njya nkora ngo nicyuze yego kuko buriya akenshi ikintu maze kwiga mu buzima ibintu byose byambayeho wenda nkabona ko ari bibi imbere iyo bigeze imbere mbona ko ari byiza mbona ko icyo kintu iyo kitari kuba nago nari kugira kuri icyo kintu kiza ugasanga ibyiza mbona mbibona kubera biriya bibi na uriya mwanzuro nafashe wenda utari mwiza ya navuga ko nta kintu na kimwe kibinde gahita mu buzima ngo nafashe no mwanzuro ngo mbera mu byoya umukanyi ratubwiye uti zimwe mu ndoto wari ufite no kujya gukina hanze y'u Rwanda ukajya uva ku mugabane w'u Burayi cyangwa se hanze uje gufasha amavubi so ubu wabigezeho rero umuntu ashaka gutekereza wabigezeho oya ntago ndabigiraho neza nk'uko mbishaka wiri urabizi mu buzima umuntu ntaganyurwa yego umuntu ntaganyurwa yageze kuri etape yifuza ahita yumva ko ashaka kugira ku yindi etape navuga ko hari izindi ntego kandi nonge kandi kwiha mu buzima mvuga ko nshaka kugera kuri iki kintu ya navuga ko hari ibindi ngomba kugeraho nabyo ubu ni ibihe kuko nari mese ntekereza ni kuko maze gutekereza ku bwajyo uva hanze uje gufasha amavubi ko wahita uhagarika indoto zawe ubu noneho zaba ari izi izindi ndoto mfite no kuza kina mu ma championa ano akurikiranwa n'abantu cyane nko mu Bufaransa muri Angleterre cyangwa se muri Espagne ya ibyo ngibyo nabyo biri mu ndoto zanjye biri mu ndoto zanjye iyo utaza gukina kuri gatandatu wari kuba ukina kuri kangahe ubundi se ho hagiye ute en fait ngiye kwanza kera nari ndi umwataka ariko wa mwataka ukina nka numero 10 nago nakinaga ya ataka rimwe na rimwe narabikinaga ariko ayige nakinaga kuri ku 10 hari nige nigeze gukina kuri kabiri yeah iyo myanya yose nagiye nicamo ariko nitangira gukina muri 4e division muri kade nahuye n'umutoza w'i Burundi twa Wembo Suchi umutoza azwiho yakinye no mu legend yarambonye abona ko nkiriye hari hagati nkiriye kuba nakina kuri gatandatu ku munani ya niho natangiye navuga ko ari we yampaye inzira yo kuba nakumva ko nabo mediateur ni bihe bintu bitatu Yannick Mukunzi butakwira dakoze gusenga yeah ikindi kurya ikindi no koga okay koga bisanzwe muri dushe yeah ntago byeye ntago byakwira nta ntaroga ntago namara umusosi nagiye muri dushe ntago bishobora ego uzi guteka ndabizi cyane niki uzi guteka nzi guteka hafi byose byinshi ubwo n'amazi n'umuceri aya nzi guteka umuceri ndawuzi imboga nzi guteka inyama nzi guteka ibintu byinshi wow hafi ya byose ariko mbimenye vuba mbimenye ngeze hanze ariko kera ntabwo nari nzi guteka makaroni gusa amakaroni gusa ni iki cyatumye ariko by the way ukigera mu gihugu cya Sweden ni ibiki byakugoye icya mbere cyangoye ni climat ikirere harakonja cyane byarantonze cyane ikindi ni icyo ngicyo cyo kuba nateka ntabwo nari nzi guteka nabimenye hariya mbyigira kuri YouTube by the way ndashimira na YouTube itari kuba nta kintu nari kuba namaze kumenya ubu ngubu nk'uko nabimenye nibyo ngibyo okay umuntu ashobora no kwibaza yani ninde muntu wagufashije kuba wabonera ekipe mu gihugu cya Sweden wamfashije watumye mpura n'aba manager ni
umubumbyi Barnabé kuko niyo abanje kuba yajya muri Suède ariko agezeyo bari kuri YouTube kandi umva muri kuri YouTube muri kureba ama video z'abakinnyi ariko bakazajya babona izina ryanjye kandi buri gusakinga nyine ariko bakabona Mukunzi Yannick Mukunzi Yannick baramubaza who is this Yannick uramuzi arabwira ya kuba twa turi inshuti kandi n'ikindi yego ambe yandamuzi cyane kandi numukinyi mwiza cyane numukinyi ukinye equipe nationale oh akine equipe nationale yeah bitangira gutyo nyene batangira kunyitaho eh ko turi kubona ko ari umukinyi mwiza batangira kumurikirana gutyo yeah navuga ko ari Barnabé yatumye wenda nabasha kuba nahura na company ndimwe ubu ngubu ya agency ya agency shaka wakinye ariko Barnabé ameza ate kuko amazi giye amugani mu gihugu cya Suède yavuye naha avuye muri equipe ya Bugesera nimba nibeshye yes abantu baravuga bati muhungu wacu ameza ate bitebye ameze neza Barnabé aranakina yeah ameze neza arakina kandi akaniga urumva ko ari umuntu n'umuntu ameze neza niko nabivuga so abavuga ko yatorotse we yo muganira se bimumva afite izihe ntumbero yo hari biba bivugwa hanze urabyumva so nkawe nk'umuntu morona bavuga bati ngo yaratorotse kwibaza no guturuka gute se nago yatorotse ko atari yagiye ngo muri national kwa kundi abandi batoroka no ni ekipe yamugize yamwishyuriye itike kuba yagenda hanze kandi na ekipe arimo ubu ngundi nayo mwitaho ya ntago yatorotse abantu nyine bavuga ibyo bashaka ameze neza kandi hanyuma reka dusubire gato mu buzima bwa ekipe nationale bwa mbere Mukunzi Yannick mu ekipe y'igihugu byari wakiri bute bwa mbere bamamagara nkizamuka ego bwa mbere muri equipe nationale nkizamuka nkora imyitozo ego nkizamuka umwaka wanjye wa mbere nanubwo nakinye match 5 ariko icyo gihe abacyara abakinnyi batari bahari nibwo nagize chance yo kuba bamamagara icyo gihe hari umutoza Micho niyo yari uwa mbere wa kabiri yari Eric Shimimana kandi icyo gihe Eric niyo yatuzaga na APR navuga ko ari ni icyo gihe ariko nago nabashije kuba nabona amahirwe yo kugijyana n'abandi bahise bankasa ikindi gihe nagize chance ntangira noneho gutangira gukina simvemwo ni igihe cya Makistre akiza ya nicyo gihe navuga ko niyo natangire kuba n'abandi stable muri equipe y'Amavubi ariko mbere yo kujya mu ikipe y'igihugu nahe mateka wari ufite y'Amavubi donc hari nk'amateka uzi ikipe y'igihugu y'u Rwanda amateka yego ya amateka arahazwi cyane nayazi equipe nationale nzi ko yageze muri Coupe d'Afrique n'equipe nationale yaciyemo abakinnyi benshi cyane kandi abo beza nibyo ngibyo ni nk'uwe mukinnyi waguteraga ubwoba kuvuga ati dure nawe nda muri equipe nationale niki n'uwe mukinnyi abakinnyi bose buriya ntago navuga ngo yari umukinnyi umwe ariko abakinnyi bose dukina ku mwanya umwe mba respect umukinnyi wese dukina ku mwanya umwe mwubahira kuba ari bumpe gukora cyane kugira ngo mbashe kuba nasigara kuri uwo mwanya rero abakinnyi bose ntago navuga ngo uyu mukinnyi aramusuzuguraga uyu nguyu namuhaga bose nabaga abakinnyi bose twakinye ku myanya imwe bose nabaga respect hanyuma yani hari nk'abakinnyi benshi bakiye muri equipe y'igihugu ni nk'uhe uvuga uti mana iyo mfasha nkaza guhura n'uyu mukinnyi muri equipe nationale abakinnyi nka nuko bitari gushoboka yego kubera imyaka ni murabizi namwe abakinnyi nka Jimmy Gatete abakinnyi nka Olivier Karekezi abo ngabo bose numvaga na kintu kubera numvishe amateka yabo kandi n'abantu bagiriyemo ibihe byiza numvaga na kintu nabo ariko ntabwo byari gushoboka hanyuma mu minsi yashize gato mbere y'uko mwerekeza muri Kaver mwahuye n'ubuyobozi bagira nk'inama bababwira donc babagira inama runaka kuri game nka biriya bintu iyo bibaye mubifata gute nk'abakinnyi
ni ibintu bidufasha buriya iyo bakwita iyo ubonye ko abayobozi bakwitayeho bakaza bakaguha inama zo kuba buriya biba bimeze nk'urugamba byaranadufashije nubwo ntabashije kuba ndi hano nawe ngiye nago naje direct hano mu Rwanda nagiye bansanze muri Cape Verde ariko ubutumwa barabungejejeho numva ko ari ubutumwa bwiza bumpa imbaraga nanjye nk'uko bwahaye imbaraga abandi tubasha kuba twakwitwara neza hari abanyarwanda bari kuvuga bati no ntago rwose abakinnyi b'ikipe y'igihugu bari kwitwara neza bakabashinja nyine ko umusaruro ari mukeye ni sinzi imwe guko bibona nk'abakinnyi muri mu kibuga njyewe ku giti cyanjye buriya umuntu wese afite uko areba kandi afite n'ukuntu ajija ku giti cyanjye ntago navuga ko wenda match zeruka zabaye ntago okay twe twifuzaga kuba twatsindira mu rugo ariko ama inota twabonye hariya iyo wabona Cape Verde byari byiza kuko inota rimwe away biba ari byiza cyane ahubwo icyabaye ahangaha nuko abantu bose bari biteze kuba twatsinda natwe nibyo twari twiteze ariko ntago byashobotse kandi twagize n'amahirwe make niko nabyita kubona ikarita y'umutuku kandi ku minota ya mbere nabyo urumva ko ari ibintu bishobora kuba ari byo byatumye wenda biri mu bintu nyine nabyo byatumye tutagira wenda ku ntego yacu ariko ni ibintu bibaho muri football navuga ko atari nabi cyane ntabwo ari nabi cyane bagomba kubyumva nk'aba sportif ariko nk'iyo muri kumwe muri groupe ni izihe ntumbero mufite muri equipe nationale ni iki mwifuza kuba mwageza ku ikipe y'igihugu ni uguha ibyishimo abanyarwanda nta kindi ndumva ariyo ntego wowe ku giti cyawe nka Mukunzi Yannick ni iki ubona ikipe y'igihugu ikugomba ugomba kuyikorera ntago navuga kuko iyo bampamagaye ntago ibyo mfite byose ndi wa muntu ntago nyankunda kwireserva ntago nikinira kwanza ku giti cyanjye ndeba u Rwanda rwose muri rusange kandi igihugu cy'u Rwanda ni igihugu nkunda cyane ndi umunyarwanda ngomba gukunda igihugu cyanjye kandi nkanagikorera cyane ikintu wenda ntaragiraho nifuza ariko ntarageraho nuko nifuza kuba twajya muri Coupe d'Afrique ariko ntago biraba ariko bizaba yani hari abakinnyi badaca ku Rwanda bakakubwira bati ugereranyije na motivation z'ikipe y'igihugu abandi batanga twe ntizi ntituzibona comment yawe nk'umukinnyi uri mu kibuga ni iyihe icya mbere motivation buriya motivation ni ikintu cy'ingenzi cyane nk'uko bivuze ntago ari ku mukinnyi gusa bantu bose nawe iyo ubwiye mu kazi wenda uko bakwakiri wenda bakakwereka ko bagushaka cyane cyangwa se hari ibyo baguhaye nawe wongeye hari ukuntu nk'umuntu turi abantu navuga ko icya mbere kwanza ni ukwitegura imyiteguro ya nationale ntabwo navuga ko iba 100% neza haracyaburamo utuntu duke ariko nabyo wenda bizakosorwa nibyo ngibyo bya motivation nabyo nabyo bituma umukinnyi bimuha imbaraga ari motive dusohoke gato mu Mavubi kuko kukubona uri mu buruhuko tugomba kuguprofitaho ukatubwira byinshi abanyarwanda baba bagukumbuye no kumenya byinshi muri rusange umuntu ashobora kwibazane ni nk'iyihe nkuru mbi yakuvuzwe ikakubabaza inkuru mbi yego sana inkuru mbi iramvugaho ngo numve ngo ndababaye byatari nta kintu kibi kirambaho wenda nk'icyo ngicyo wenda umuntu bashobora kukuvuga nk'ibisanzwe ariko nta kintu kirambaho wenda numve ko ari kibi cyane ku buryo na nakwiheba cyangwa se ijya gukundi kubona ntacyo ufashe nk'umukopine wawe mukundana yaguca inyuma ku nshuti yawe wabyitwara mute ubwo se nabyitwaramo gutera yego byambabaza then ukarekeraho byambabaza ni igihe twaratandukanye n'umushuti wawe cyangwa apana umushuti wanjye buriya ntabwo namublaminga buriya mublaminga umuntu nyine dukundana ariko nawe urabyumva inshuti buriya agomba kubera inshuti nziza yaba akoze amakosa nawe ariko nyine
na blaminga cyane umuntu dukundana ubwo ngo sinzi ukuntu nyine byaterwa ni niyo mood n'abandi mwako kanya hari igihe tukata tunatandukana cyangwa se sinzi twasubirana se buriya ra biragoye cyane hanyuma ugeze nk'amahirwe kugira ikintu yani uhindura ku mateka yawe cyangwa se ku bintu byakubayeho kera ni nk'ibiki wahindura ibintu byambayeho yego bibi cyangwa byiza reka duhere ku bibi ibintu byambayeho bibi ukavuga uti imana bishobotse nkabona andi mahirwe nahindura iki n'iki kiniki aha okay ikintu cy'ambere ikinaho nahindura yego igina indi hano mu Rwanda igina kiniraga hano mu Rwanda uburyo apa no buryo nitwaraga uburyo nta nari ntaramenya agaciro ka football navuga ko ari nicyo kintu nahindura kuko natangiye kubona ko ibintu byose bishoboka ngeze hari ntangira kubona ko nshobora gukina no muri ze equipe nkuru cyane muri za Arsenal muri birashoboka cyane ahubwo ahangaha naratinze cyane kuba nakora cyane buriya ndi wa mukinnyi ntakuraga imyitozo yo kugita cyane nakinaga ngendera ku myitozo ya equipe yego mbese ni nkaho nagenderaga n'impano gusa ariko hariya biba bisaba gukora cyane iyo udakoze cyane nawe urabyumva rero nibyo bintu iyo nari gukora cyane birenze ubu ngubu nari kuba ngeze kure cyane wow ni byiza cyane ahubwo umuntu ashobora guhita nibaza nyuma yo kugera mu gihugu cya Swede yani ni nkihe nama umva wagira abakinnyi bakiri hano mu Rwanda ikintu nagira inama nk'abakinnyi bagenzi banjye icya mbere nukumva ko ibintu byose bishoboka kandi ntago bishoboka par chance buriya chance ziba ariko chance mu buzima ni wowe ugomba kuba chance yirukanka kuri wa muntu ukora cyane udakora cyane ntago ntugatekereze ko wabona iyo chance ahubwo iyo ukora cyane ni hahandi ushobora kuba wanabona na ekipi ikagutumira dushaka uno mukinnyi kuko wabona ko umeze neza rero iyo ukora cyane urumva ko bita binagufasha naho ugiye navuga ko n'ugukora cyane umuntu ntagendere ku bintu by'amahirwe ukumva ko ngo amahirwe hanze agira chance ahubwo biharanire kuko umuntu niwe wigomba niwe wikora akikora uko ari navuga ko ari icyo ngicyo niyo nama nabagira niyo nama watanga gato dusubire nk'umuntu ushobora kuba yani warakugiriye nk'inama zagufashije muri kariyeri yawe ninde ni benshi cyane ariko umuntu nshimira ni afande James Kabarebe ndamushimira cyane okay nkiyo ufite match umugore wawe n'icyo akubwira umugore wanjye okay anyifuriza nyine amahirwe masa ikindi nukuma kuhaje nibyo ngibyo okay yeah nk'umukinnyi mwahuriye mu kibuga akakugira inama kugeza n'ubu ngo uvuga ati zaramfashije n'uhe mukinnyi yane abakinnyi bose muri generation yacu babakinnyi twagiye dusanga abakinnyi nka Mugiraneza Jean Baptiste MIggy ndanamushimira cyane mu gihe twari turi muri APR igihe twakinanaga n'igihe twahuriraga mu Mavubi n'umuntu wangiraga inama cyane na Iranzi Jean Claude n'abantu navuga ko hari ibintu byinshi nabigiyeho cyane cyane MIggy ni wa muntu ugira ishyaka ryinshi cyane nubwo baba batsinze ibitego bibiri ni umuntu yumvaga ko bishoboka nubwo byabaga ari ku munota wa nyuma yumvaga ko bishoboka kandi nagiye mbibona ko bishoboka hari match twakinaga katubwiye ngo birashoboka nta kibazo numva bise birashoboka gute ariko ugasanga turakinywe ndasiga iminota 10 tugomba igitego kandi dutsinze igitego nabona wow bino birashoboka rero urumva ko MIggy nawe ndamushimira cyane ni umuntu wangiriye akamaro muri kariyeri yanjye mu buryo bw'imikinire mu buryo bwo kumva ko ibintu byose bishoboka
Ariko nyemera nsubira inyuma gatoya uravuze uti ndashimira cyane James Kabarebe umuntu ashobora kwibaza we impamvu ki umva wamushimira cyane ko nka MIggy urabidistribinze urabi donc urabivuze byose navuga ko ari umubyeyi mwiza n'umubyeyi ugirana inama n'umubyeyi wambereye umugisha niko nabyita mu buryo bwo mu kibuga no mu buryo bwo kuba umuntu yakugira inama mu buryo bw'ubuzima navuga ko mu buryo no mu buryo bwo mu buzima cyane cyane navuga ko ari umuntu mu gihe nari niri muri APN umuntu wanyitayo cyane n'umuntu wamfashije hari ibintu maze kugeraho byinshi cyane kubera we ndamushimira cyane wenda niba bivuga ko ngo yanakuguriye inzu sinze nimba ari byo ibyo ngiyo ntago nabijyamo cyane ariko mu byumve ko ari umuntu nyine wangiriye akamaro cyane umuntu wakugiriye akamaro mu buzima bwa n'umuntu wo kuba washimira cyane urumva ko ari ikintu kinini cyane aba yakoze wow uri muri equipe ya Lyon Sport niye match wakinyika